Vuga Basiki Comedy. Ariko rero cyatangiye gutamira akanini. Wahatse tukabanza tukabisengera. Hagiye gukurikiraho isengesho yanda nakubwira. Sibya bitasengeye koko muretse kunanirana. Oya, Kubera- nabikore nabisengere. Oya, iki ni ikisengeri. Oya, weho bisengere. Reka bisengere. Sawa, abisengera. Mana yanjye, ibi biryo rwose uburyo Uretse. Ariko waretse nkirira ibi biryo. Ubundi ibintu byo gusenga mwajya mukata intebe. Imana ibyeze ababwire tubyare, amen, amen. Igihe wagiye gusenga burya. Njyewe ngo Mana. Ngo Mana, ngo yacu, Mana yacu nyine. Ibyeze ababwire duhite tubyara, hari ibindi. Dore umukozi kubisengera niko neza no kubitema. Ariko kubitema. Dore kibimazeho. Bitemye he? Rebe. Hari uri kubona byakomeretse? Dore uri kubona utakiri muzima. Yewe wese ararya ibiribwa. Cyakiriye. Kira. Akira, akira. Akira. Isiteka hano, uretse nkwereke, buretse wongera ugiye ngo akira, ariko birabigisha izina ry'Imana hano rero. Indamugiye Gashyiraho neza, gashyiraho neza. Nakibwira. Gashyiraho neza. Indamugiye zatakuga. Aha. None mbese kitawe. Reka kuba cyangwa mwakire nawe. Musi warya ibihe wowe. Ngaki ikigati. Akira. Hano tuzi. Nitwarira ntitwasangira. Usangire nawe. Nawe twasangira. Usisangira nawe. Ubundi akantu ko kunywa niko twe nk'abagabo niko tuba dukeneye. Wowe ukeneye amashereka y'ibishyimbo. Niba turya imyumbati, ibishyimbo ari byo mureshya. Yego. I want problems always. Urya umwumbati uri igikuru. Iki ni cyari cyahaga. Ariko ntabwo twari tumureka ngo amahero ujya areshya. Yo. Bumvikane. Ariko nawe ntumuseke. Yo. Nawe ureshya gutya. Aho ngaho ko ndi muremure wewe se wareta yo ni igishyimbo giciyemo kabiri. Wa? Kimwe cya kabiri cy'igishyimbo ni kureshya. Arema naho ubu. Muganire, muganire, muganire. Muganire. Ni ukubanza akakigeshyamo bitujwe gushyiramo imyuka, bigakiha imyuka kugira ngo Muganire hahaguruka. abone uko abirya. Bakita kwicara mu mwobo. Ubundi bwo Bino bagira ngo duhenda ubwenge. Watumye uri kubikoresha, igifaransa kiri mu kazi. Tutakibisya nyine. Mu kanya aza kubona ibi ngibi n'ibisahani biriya. Isahani arayirya. Gusa nikuye n'ibyanjye akibonera. Aho ufite amakuru. I don't want peace. I want problems always. Yambaye. Nonse ngiye kubiha ibyabyo, bino biryo ngiye kubiha ibyabyo. Bihereza ibyabyo. Ngiye kubiha icyiza. Bihereza ibyabyo, we bihereza ibyabyo. Biha ibyabyo. Hari ikindi se? Ndamujyane izabakora biha ibyabyo. Bihereza. Ibyo bikwiye. Hamwe no kubundi ukuntu tubigenzanira turebe nuko urebye nawe ngaha byanashizemo hano. Sinye bya Byashizemo se? Biri kujya. Ubikwiye se, bikwiye bijyamo. Biri kumanuka muno. Ariko ubundi gifite ikigega kirahunika, iki kirahunika. Ngo byashijemo nyine, ukwiye kubirya bijyamo. Biranabishiramo. Buriya hari n'andi bikugenda biriya bikagenda bigenda bigwira bigwira bigwira. Nawe ubundi bwo. Njyewe biracyari muto. Waramuka ubikozeho. Intoki zitanzica. Ese ahubwo wowe uri kurya utabikozeho? Ukigenda muyakoze. Kiragiye bwangu urumera icyo wambara ugenda. Bikora. Zaruza kuyicara. Wabitemye nakubwiye. Jesus. Iyo utangiye kundeba ni mubi. Naho ubundi urebye. Gira bwangu ugende. Reka twagiye nko kuri misiyo yo kurya. Kagira inkuru. Ntabwo twakoreshaga ino tekinike yo kurya tumeze nka gutya. Nk'ubu ngubu hari nk'ukuntu utamira nka gutya, watamira nka gutyo, nanjye nkahita nza nkagira nka gutya, nkahita nkutamira nka gutya ubundi. Naho nawe ugahita utera nk'icyumbati nk'iki ngiki kinini. Ariko njyewe Mbikore mbere. Njye ntabwo njya gutamika. Ntabwo yagusikiye, kuko naragusize, baba bamusikiye ubwo wimisiyo. Usa nk'unamika mbere. Ndamugira. Bamufata. Ubundi ni nka gutya twabigenzaga, nawe wongere ubigire nkwereke. Nka kuriya wabigize nkwereke, komeza ubigire nkwereke, komeza ubigire nkwereke, komeza tubigire. Watubona. Ntabwo yabona. Icyo kintu Yigeze abona uburyo nabigenjeje se? Cyarasaze wewe, uje kiwutamiye. Ntabwo yabona uburyo nabigenjeje. Kitari Nawe kuri misiyo yo kurya hari tekinike nyinshi ziba zihari. N'imisego udufitiye muri Irani. Muri Irani naho twarabitemaga. Ni ukugeza muri Australia bazanye umuceri uzanye umuhindi, ariko ibintu byabereye. Ubuse da tarareka nze ngubaze akabazo kamwe: nk'iki kiri gutema ibishyimbo gutya, ari umupakisitani byagenda? Birumvikana. Aho umukongore niwo. Kubyibase. Mukongore ese mukongore ikihe kirimo? Ni ukuryibasa irarisesari, oya, umuceri basinayihorera. Kiravuga nawe mujyane kure ukongera kwihindura kiravuga, ariko se murya Gusa icyo kiri kurya. Ndaya muri batoya murya murya ngende ngewe biracyariho bajyane kuri niyo byose bifufukaho na gato. Mu kanya gato turabwira ngo kuri mitiyo ngo Ariko uri gushyira mu zuru. Ngo bajyaga ngo ndarya cyifashisha. Ukagenda. Muri gushyira mu zuru, mushyire mu kanwa. Atiyarenza. Aho ngewe niho kinategereje kagenda. Ego agishyushye riti. Ajya si cyo cyatetse cyagiye kibishabuye ntabishabuye. Nta rwanda atanahazi. Ntabwo Ubundi burakurya nibwo nangiye kurya. Kurya nibwo nangiye, buracyagiye kwa rugukara. Kagiye kurya. Nibwo ngiye gutangira kurya. Kabaye. Kurya ndangiye. Isani wari bitakibona. Kabaye. Ibintu byose ntakibona. Nangire kurya, reka ahangaha nangire. Ntabyo muha, ntabyo muha. Dore igihe umwanya maze ni Burya gukora. rero fate kubera ngo ushaka nka arayiba hasi. Dore umwanya maze ndi gukaraba, noneho urebe n'umwana we muramaze muri kurya. Buriya njyewe gukaraba nanjye muri iki gihiko, reka ahangaha zana ibishyimbo aribyo ushaka. Burya abana ko umusore nawe ushaka kuba wari uburyo ngiye gufungura nk'imvubu. Unagora uratumba. Ndamutse njya nk'iki gitera, oya, ndamutse njya nk'iki gitera nanga. Byabaye. Reba kungana ntarya mwa munzonga abanzonga. Ubwo uri kugira yewe igusamura. Igihereza kirifasha. Gusamura kurya. Igihereza kirifasha. Wahundi bwo mwenge mwenge gukaraba rya dute barya uburozi nawe urye yo mbera ugenda uboshye. Ubu ngubu nibwo nabasoza akazi, ubu ngubu aferi nari mfite ndayishoboye, uriya ngaha ari kubitera akazi katarangije. Urebe nankoreye. Maze Yagenda mwana none ubutaha uza. Gabasiki Comedy.